Ubu tuvugana maze kuvayo, ndayabashyikirije, banyemereye yuko bazayajyana ku ruganda, bakababwira ko hari umukiriya wayagaruye, bakumva niba koko ibyo mvuga ari byo, niba koko amavuta atari meza, niba atari mazima, niba apfuye. Hanyuma mpasize nimero, umukozi urimo rwose anyakiriye neza, arambwira ati: "Siga nimero yawe, nibaza nzayabaha, bagende bumve, bihumurize, bumve niba koko afite ikibazo, ubwo bazaguhamagara baguhindurire." Urumva ko rwose banyakiriye neza, ndabashimye pe. Niba bizagira inkurikizi nziza, ubwo nzakomeza mbamenyeshe uko byagenze nyine muri video itaha. Gusa umukozi wakira abantu hano kwa Sina Gerard, Etablissement Urwibutso, hano muri downtown, yakira abantu neza, ndamushimye by'umwihariko gihe rwose nk'umukiriya wabo. Ya, ubwo naho ubutaha mu kavideo gataha, niba hari icyo bazambwira, ko banyatse nimero kandi ndayisize. Mwakoze kandi mukomeze mujye mushyigikira, mukunde video mbashyiriyeho niba zishimishije, niba zidashimishije nabwo muzange. Ni ugushyira akamenyetso, gushyira ako kamenyetso k'ikiganza k'igikumwe kireba hejuru niba wabikunze, hanyuma niba wabyanze ni ugukanda aho hari igikumwe kireba hasi. Ubundi wabona ari ibikwiye, wabona bifite injyana, ukabisangiza n'abandi kuri share cyangwa se partage, bitewe n'ururimi YouTube yawe irimo. Nshuti rero, ndabashimiye, mukomeze mugire ibihe byiza. Muri kumwe nanjye Gasana Marcel nk'ibisanzwe. Mboneraho no kubwira ba bandi za nshuti zanjye mukunda indirimbo zisobanuye ko zitakibasha kujya kuri YouTube kubera ko uburenganzira bw'abahanzi ntabwo bwemera ko zijyaho. Niyo zigiyeho zimaraho iminsi mike, YouTube ikazivanamo amajwi, cyangwa se rimwe na rimwe ikazibloka, abantu bo mu bihugu bimwe na bimwe ntibabashe kuzibona. Mujye mukurikira KT Radio buri wa gatandatu guhera saa 12:30 za mu gitondo kugeza saa 1:30 za mu gitondo, mubashe kwiyumvira indirimbo neza nta nkomyi. Ngaho rero nimugire impera z'icyumweru nziza, Nyagasani Imana akomeze abahe impagarike n'ubugingo. Nongera gushimira Sina Gerard ko afite abakozi bakira abantu neza.